Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mw'ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu ava mu isengero ajya mu rugo rwa Simoni. Kuri uwo nyirabukwe wa Simoni yari yahinduwe ahinda umuriro mwinshi. Baramwinginga ngo arebe uko amugira. Amwunama hejuru ategeka umuriro kumuvamo maze ko kurazima. Ako kanya arabyuka arabazimanira. Izuba rimaze kurenga bari bafite abarwayi bafashwe n'indwara z'amoko yose barabamuzanira. We abaramburaho ibiganza arabakiza. Roho mbi nazo zavaga mu bantu benshi zisakabaka zitura umwana w'Imana, nyamara akazicyaha azibubuza kuvuga kuko zari zizi uko ari we Kristu. Ngo bukeye arasohoka ajya ahantu hiherereye. Abantu baramushaka baramwinginga ngo yoye kubasiga, ariko arababwira ati no mu yindi mijyi ngomba kuhamamaza inkuru nziza y'ingoma y'Imana kuko ari cyo natumwe. Nuko ajya kwigisha mu masengero yo muri Yudeya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Dore bimwe mu biducamo ibice dukwiye kwirinda. Bimwe mu biducamo ibice dukwiye kwirinda harimo n'ibyo twumvise mu masomo matagatifu uyu munsi. Isomo rya mbere ryo mu ibaruwa Pawulo umwandikiye Abanyakorinto umutwe wa gatatu umurongo wa mbere kugera ku wa cyenda twumvise ryatwumvisha agahinda ka Pawulo ubabaye cyane nyuma yo kugezwaho amakuru y'uko abakristu b'i Korinto biciyemo ibice. Korinto wari umujyi munini mu gihe cya Pawulo, wari utuwe n'abaturage basaga 500,000. Ni mu myaka za 50 nyuma y'ivuka rya Yesu. Nimba turi mu mwaka wa 2022, nimukuremo namwe imyaka 50-52, mwumve imyaka isigaye ku ntari myinshi. Imyaka igera mu 1970 ishize. Nimba rero muri icyo gihe bari 500,000 muri iyo myaka, urumva ko ari umujyi munini. Pawulo yari yarabayemo umwaka n'igice yigisha ingoma y'Imana, yigisha inkuru nziza. Nyuma aza kuhava ajya kwigisha inkuru nziza ahandi. Biza kugenda bite rero, undi wigishaga ijambo ry'Imana witwaga Apolo aza nawe kwigisha muri uwo mujyi. Abantu benshi baramuyoboka cyane ko yari azi no kuvuga neza, uzi gusobanura neza ibintu. Aho kugira ngo Abanyakorinto bahe agaciro bahe umwanya icy'ingenzi ni ukuvuga Yesu Kristo, bahe agaciro bahe umwanya ahubwo ababigisha. Biciyemo rero ibice bitatu. Bamwe bati twebwe turi aba Pawulo wari waranagiye, abandi bati twebwe turi aba Petero, abandi bati twebwe turi aba Apolo cyangwa Saporos. Uko kwicamo ibice gushingiye kubabigisha ijambo ry'Imana cyangwa se ku ntumwa biyumvamo, Pawulo amaze kukumenya kuramubabaza cyane. Niko rero kubandikira iyi baruwa turimo tuzirikana itarasubizaga icyo kibazo cy'amacakubiri gusa, icyo kibazo cy'ubumwe, ahubwo yari nagamije kubafasha gusobanukirwa ko ubuhanga bw'Imana butambutse ku buhanga bw'abantu. Yari gamije no kubabwira ati, Pawulo yarababwiraga ati, izo manza hagati za yanyu nizihagarare muri abakirisitu. Ati kandi mwitondere imihango ya gipagani. Igihe musangira ku meza ya matagatifu mumenye ko muri abavandimwe.
mumenye ko nubwo ingabire zinyuranye ariko roho ari umwe. Mumenye ko ubuzima bwanyu bwa hano ku isi butarangirira ahangaha, ahubwo mugomba kubaho murangamizuka. Ariko ibyo ntimwabitekereza, mwabyitaho mumarana. Ikindi, ntabwo igituma muhinduka abakirisitu ari ukubera ko mwigishijwe na runaka, ahubwo nuko nakomeye kuri Yesu Kristo. Birashoboka yenda ko nge ntazi kuvuga neza, ntazi kuvuga nk'abo bigisha abandi, usibye Apolo, ariko hari n'abandi bigisha bazaga, harimo n'abigisha b'inyoma. Jyewe sinashoboye kuvugana namwe nkubwira abantu bayoborwa na Roho Mutagatifu, ahubwo nababwiye nkuvugana n'abantu bakigengwa na kamere yabo gusa, mbese nk'abakiri ibitambambuga muri Kristo. Nabatungishije amata sinabagaburira ibyo kurya bikomeye kuko mutari kubibasha, ndetse n'ubu ntimurabibasha kuko mukiri ab'iyisi. None se ko mukirangwa n'ishyari n'amakimbirane, ubwo ntibigaragaza ko mukiri ab'iyisi? Bimwe mu byo dukwiye kwirinda biteza amakimbirane, biteza amacakubiri mu ngo zacu, muri kiliziya, mu makorali yacu, mu baturanyi, mu miryango remezo, mu kazi aho dukora, harimo n'ishyari n'amakimbirane. Ishyari ntabwo rishobora gutuma abantu babo bumwe baba umwe. Ishyari ntirishobora gutuma korali yunga ubumwe. Ishyari ntirishobora gutuma umuryango wunga ubumwe. Ishyari ntirishobora gutuma akazi gakorwa neza, abakozi bunza ubumwe. Ishyari ntirishobora gutuma abana mu rugo bunga ubumwe. Dusabirane muri iki gitambo cy'Ukaristiya, Nyagasani aturandure mu mutima w'ishyari, kuko ishyari ni muri raduca mu ibice. Ishyari mu miryango, ishyari mu bagendanaga, ishyari mu bavukana. Maze rero shitani ikiyeranja igakora ibishoboka byose kugira ngo dutandukanye. Ni nayo kamere yayo burya ni gatanya. Abantu baremwe n'Imana bijya gucika, abantu baremwe n'Imana birangira bamwe bumva basumba abandi kuko baba kumugabana uyu n'uyu. Mutiyenda baba kumugabana umwe bo baba inshuti, ariko iyo bari kumugabane wabo na busanga bamwe bati turo mu majyaruguru, abandi nabo mu ngepfo, abandi no mu burasirazuba, abandi no mu burengerazuba. Mutiyenda bo mu gihugu kimwe nabo baba bakundana. Ariko amateka y'igihugu cyacu yagaragaje ko atari byo buri gihe. Bamwe bati turaba, abandi tuti turi bariye. Mutiyenda bavuka nabo bakundana, ariko tuza abapfa metero ebyiri z'ubutaka, baronse rimwe rimwe na rimwe, cyangwa se akenshi biturutse no kwishyari. Dusabe Nyagasani aturandure mu mutima w'ishyari. Buri wese yisuzuma arebe aho ahagaze kuri iyi ngingo. Ishyari n'amakimbirane Nyagasani birandure. Ikindi kandi dukwiye kwirinda ikintu kimeze nko guhangana dushingiye ku batwigishije, ku bo dukunda, ku bo dufana, ku bo twishimira. Yewe bikaba byagera no ku batwigisha ijambo ry'Imana, ukumva umuntu aravuze ati jyewe misa yasomwe na runaka nabimenye kare sinayijyamo, namenye ko ari korali izaririmba sinaba nkigiye mu misa, jyewe ntasengeye ahangaha simfashwa no mu kiliziya. Paul ati iyo mwavuga ati ngaho nimumbwire, iyo mwavuga ati ndi wa Pawulo, undi ati ndi wa Apolo, ubwo se ntimukurikiza amatwara ya runtu? Ngaho nimumbwire. Apolo ni iki, Pawulo ni iki? Si abagaragu babagejejeho kwemera? Buri wese akoresheje ingabire yahawe ni Nyagasani. Jyewe nateye imbuto, Apolo arayuhira, ariko Imana yonyine niyo yayikujije. Kristo yeza kuzwe. Imana yonyine niyo yayikujije. Ntabwo tugirwa intungane n'uwatwigishije.
tugirwa intungane na Kristo twigishijwe. Iyo tumwemereye tukamukomeraho. Uwo Kristo kandi n'udusura no mu ntege nke zacu no mu burwayi bwacu. N'utumenya akamenya ko niyo twaba turwaye, niyo twaba tunaniwe, niyo twaba tumeze nabi tumukeneye kandi akatuba hafi koko. Gweza ava mu isengero ajya mu rugo rwa Simoni. Ubwo rero nyirabukwe wa Simoni yari yahinduwe ahinda umuriro mwinshi, baramumwingingira ngo arebe uko amugira. Amwunama hejuru ategeka ko umuriro umuvamo maze kukura zima. Kristo yeza kuzwe. Yavuye mu rusengero yenda hari ku isabato ajya gusura umurwayi. Twebwe tuvuye mu misa ku cyumweru tujyashye, twigira muri shuguri zacu, twigira mu nduruburi zacu, cyangwa tumenye umurwayi n'umunyantegenye. Munsi w'icyumweru ni umunsi wo gusenga Imana, ni umunsi wo kuruhuka, ni umunsi wo kuba hafi y'abanyantegenye. Naho rero niba na wa munsi na cyagiye tuvuye, wa muntu uvuye gusenga kandi isengesho ryagombye kumukuzamo urukundo. Wagombye nyuma yo guhura na Yesu mu karitsiya, wakagombye gukomeza ujya guhura nawe mu bavandimwe, cyane cyane no baciye bugufi. Yesu Kristo arabiduha mu rugero, nyuma yo kuva mu isengero ngo yagiye kureba umurwayi, abarwayi duturanye mu miryango remezo, abarwayi mu miryango yacu, ngo yari nyirabukwe ya Simoni. Ese amakuru ya ba data bukwe na ba mabukwe turayazi, amakuru y'abaturanye bafite intege nke turabazi, turayazi. Ese baracyagira kivurira? Ikindi twumvise mu ivanjiri ngo abari bafite abarwayi bose babazanira Yesu. Wowe abarwayi bawe, umurwayi wawe muzanira nde? Mushyira nde? Erega kwa muganga hose byarananiranye, byananiranye gute se? Na Yesu Kristo nta kimunanira. Ntabwo dufite uburenganzira bwo kubashyira undi ubatandukanya na Yesu. Abapfumu, abapfumura, abagira bate, ntabwo ari bo Yesu, ntabwo ari bo dukwiye gushyiraho barwayi. Barwayi bacu tubereke Yesu, tubavuze uko Yesu Kristo abitubwira, ariko kandi tunabasabire. Tusabire abavandimwe bacu barwayi, tubasure, tubabe hafi kandi tubasabire. Birashoboka ko umurwayi wawe arwaye indwara ikomeye cyane, nta ndwara inanira Yesu. Ariko kandi Yesu nataramukiza ku mubiri, azakiza roho ye kandi azamwakire mu bwami bwe igihe gikwiye. Ntihagire rero ikiduhagarika umutima ubwo tumenyesha Imana icyo dukeneye cyose. Tumenyesha Imana uburwayi bwacu bwose, cyane cyane amacakubiri muri twe, ishyari n'ibindi byose bidutandukanye. Dutakambire Nyagasani aduha ubumwe kandi adukize. Aturanduremo roho mbi, dutere umwiryane, atwirukane roho mbi zidutandukanya nawe, maze amahoro y'Imana arenze icyo tubwenge cyose asendere mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.